Niba telefone yawe ifite finger, ukeneye kumenya aka kantu. Ese wari uzi ko ushobora kujya usetinga telefone, wakoza urutoki muri finger, itara rya telefone rigahita ryaka, wakongera kurukozamo, itara rya telefone yawe rigahita rizima, nta kintu na gito bigusabye? Muri iyi video ngiye kwereka uburyo wabisetingamo. Tubashyize muri byinshi, reka nkwereke uburyo bikorwamo. Ariko nyabura mbere kugira ngo dukomeze, liking iyi video, ufure mu telefone ngafite n'ikindi kintu ushaka kumenya cyangwa inyunganizi, ubisigaho muri comment, ndahita nkusubiza. Kugira ngo ubikore rero, ntacyo uzakora, uzafungura application yawe ya setting. Dore ngo uzayifungura. Ukimara kuyifungura, uzascroll gake, uzamura nguku nguku. Ukimara kuzamuza, uzahita ukora kuri system, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora kuri gesture, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzahita ukora ngasi dufresh, hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukora, uzasanga kano kantu gafunze nguku nguku. We nta kintu uzahita ukora, uzahita ugafungura nguku nguku. Ukimara kugafunguza, uzascroll gake, uzamura nguku nguku. Ukimara kuzamura, uzahita uvivura ngasi dufresh, hano uri kuhabona, uzavivura nguku nguku havivuye. Ukimara kuvivura nguku nguku, ubu uzaba bikemuye. Ntuzajya ukoza urutoki inshuro ebyiri muri finger hano inyuma, cyangwa ukarukoza hano inyuma inshuro ebyiri, itara rya telefone rizajya rihita ryaka nta kintu na gito bigusabye. Kandi nukozaho inshuro ebyiri, itara rya telefone rihita rizima nta kintu na gito bigusabye. Bigerageza kuri telefone, niramuka bikuze kuza muri comment umbwire niba byakunze. Ikindi kandi, bidakunda kuri telefone, uza kuza muri comment umbwire niba bitakunze, umbwire na telefone ukoresha, nkwereke ubundi buryo wabikoramo. Ikindi kandi, bagire no kufollowinga.